ehizizwa ku munsi w'umuganura mwe mu batuye umurenge wa Karama mu karere ka Kamonyi. Baravuga ko kubera kurumbya uyu muganura rusanze ntacyo bafite ngo babashe kwiziza mu ngo zabo nk'uko byari bisanzwe, dore ko ngo ubusanzwe umuganura wasangaga bejeje ku buryo ntawaburaga icyo kwiziza. Ibintu bituma bamwe muri bo wita umuhango, kuko ngo niyo ushonje ugomba kujya kwegera abandi ukawiziza. Mu rugo nta muganura uhari, nta niteguye, ariko yewe byose biterwa n'ibihe. Iyo twagize ibihe byiza imvura ikagwa, rwose tureza turahinga tukeza, ariko ubu twakunze kugira ibihe bibi by'izuba, ziba ratuganza twahinga tukarumbya. Naho undi muganura twabaga tuyiteguye n'iwacu mu ngo, twashigishe ubushera buraho mu kabindi, umuntu yaza ukamuha agasoma tukawizeza, ariko ubu byagiye biterwa n'izuba, ubundi twarawizihisaga no mu ngo hakaba harimo iki. Nta twarahinze imyaka irarumba, ntacyo mwe ntacyo, ahubwo twamaga bagataka tukajya koga tukajya ku muganura hariya. Ariko twageze ibyo umuganura uko mbizi ni ibintu biba bisanzwe by'umuco wa Kinyarwanda. N'ubundi nabyirutse bavuga ngo umuganura barawizihisa, waba ushonje waba udashonje tugomba kujya kuwizihisa. Aimable Rudahemuka ni umuyobozi w'akarere ka Kamonyi. Kuri iki kibazo cy'inzara aba baturage bavuga ngo bafite ingamba zo kwigisha abaturage guhinga mu bishanga no kuvomerera imyaka yabo mu gihe hategerejwe imvura, ariko kandi akongeraho ko abaturage bakwiye gukora bizigamira ejo hazaza. Niba bejeje umusaruro ntibawumarire ku isoko, kuko ngo bagakwiye kubafasha mu gihe kiri imbere mu gihe barumbije. Umunsi w'umuganura tukaba rero twatanzemo ubutumwa, dutangamo ubutumwa bw'uko abaturage bakomeza kwiteza imbere, nk'uko insanganyamatsiko ivuga ngo twubakire ku muco twiteza imbere, bakomeze kwiteza imbere biciye no mu kwizigamira. Umusaruro ari uw'imbuto, ari uw'imboga n'uw'imyaka yindi yera mu bice by'igishanga, abantu batawukonsoma cyangwa bawukoreshe basigariraho cyangwa bujyane ku masoko, ko bagomba no kwizigamira. Icyo warumbaje rero cy'umusaruro bitewe n'ibi bihe bitagenze neza, ibihe by'i urabona hariho izuba, ariko turimo gukangura abaturage gukoresha ibishanga mu iyi minsi, kuvomera imyaka kugira ngo dukomeze kugira umusaruro mu bice by'igishanga. Ubusanzwe ka karere ka Kamonyi ni kamwe mu turere dukunze kweramo igihingwa cy'imyumbati n'ibishyimbo, nyamara ariko bamwe mu batuye aka karere bakaba bavuga ko iki gihingwa cy'imyumbati cyarumbye, dore ko kuri ubu gatebo baguraga ibihumbi bibiri kari kugura amafaranga ibihumbi bitandatu, naho mirongo y'ibishyimbo ikaba iri kugura amafaranga 500 mu gihe mu minsi ishize yaguraga amafaranga 250. Ibintu bahiraho bavuga ko mu gihe adashyizwe imbaraga kugira ngo ibi bihingwa byombi byitabweho, n'ubundi inzara bataka itazapfirangiye mu karere kabo. Aimable Uwizeyimana, Radio.